twashyigikiye umukandida nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame ku mwanya n'ubundi wa perezida wa repubulika kubera ibigwi byinshi agaragaza mu miyoborere myiza duhereye kuyobora neza urugamba rwo guhagarika jenoside no kubohora iki gihugu cyacu iki gihugu cyacu cyari cyarasenyutse yurebye amateka yacu ntawatekerezaga ko gishobora kugera aho kigeze uyu munsi wa none ariko kubera ibigwi bye kubera imiyoborere ye myiza kubera urukundo akunda igihugu cye n'abanyarwanda yagize ukwitanga gukomeye cyane ariko icyo dushima cyane ni uburyo yashyize imbere imikoranire y'abanyarwanda bose imikoranire y'imitwe ya politike akaha buri munyarwanda urubuga rwo kugaragaza icyo yifuza kandi ibikorwa byose bigashingira ku byo abanyarwanda bakeneye ku byo bifuza bagizemo uruhare mu gutangamo ibitekerezo iyo ni imiyoborere myiza iha agaciro buri wese yagaruriye agaciro abanyarwanda bongera kugira icyizere cyo kubaho kuko iyo urebye uko igihugu cyari kimeze muri 1994 nta muntu wari ufite icyizere cyo kubaho ariko byarashobotse urugendo rero twararufatanyije ndetse n'ishyaka PR n'andi mashyaka tugira uruhare muri gahunda zose zari zigamije kongera kubaka igihugu cyacu tugira uruhare muri gahunda zari zigamije iterambere ryacyo iterambere ry'abanyarwanda aho tugeze rero tukaba tuhishimira abanyarwanda bose bakaba bamushima usibye kandi n'abanyarwanda n'abanyamahanga baramushima yahaye izina abanyarwanda aha izina ryiza u Rwanda ku buryo ubu twese tugenda twemye nk'abanyarwanda twishimira ko turi abanyarwanda yagaruye ubumwe bw'abanyarwanda bwari bwarasenyutse aho utatekerezaga ko byashoboka nyuma y'amateka twari tumaze kunyuramo mabi ariko ubu turi mu mateka meza tumaze kubaka byinshi icyo rero twifuje nuko dukomezanya tugakomezanya uru rugendo muri imyaka itanu iri imbere muri manda ye tugakomeza gufatanya kugira ngo ibyo twiyemeje nk'abanyarwanda tubashe kubigeraho mu buryo bwihuse kandi bunoze kandi bunogeye buri munyarwanda wese umuturage ari ku isonga nibyo rero manifesto yacu ishingiye ku nkingi eshatu igihugu cyahisemo ariyo imiyoborere myiza ubukungu ndetse n'imibereho myiza y'abaturage ariko byose bikagendera twebwe nk'abaperi ku mahame yacu yo kwishyira ukizana ubutabera n'amajyambere ibyo tuzakora rero byose tuzabishingira kuri izo nkingi eshatu ibyo tuzaharanira ariko birumvikana ko bizakorwa mu rwego rw'inshingano z'inteko ishinga amategeko arizo gushyiraho amategeko kugenzura ibikorwa bya guverinoma ariko byose bikorwa mu izina ry'abanyarwanda bose tukazakomeza rero gushyira imbaraga mu mibereho mu miyoborere myiza yita ku byo abanyarwanda bakeneye cyane cyane ibyo bikazongerwamo imbaraga hari ibyakozwe ariko hari n'ibyo twifuza gukora noneho kurenzaho gushyira umuturage ku isonga kureba ibyo akeneye kumutega amatwi kugira ngo ibyo dukora byose bishingire ku byo akeneye mu rwego rw'ubukungu hari byinshi twagaragaje twifuza ko bizongerwamo ingufu birebana no guteza imbere urwego rw'abikorera gushishikariza urubyiruko kwiga imyuga n'ubumenyingiro kugira ngo babashe kwihangira imirimo mu buryo bwihuse kandi bunoze ariko bakiga iyo myuga bakiga ubwo bumenyingiro bakageza noneho ku rwego ruhanitse kugira ngo ibyo dukora byose cyangwa se ibyo babasha gukora byose bibashe gukorwa bafatanyije ndetse n'abikorera
kuko ibyo ntabwo babigeraho badafatanyije n'abikorera kugira ngo habeho icyo twatwita dual system kuba biga ariko banakora kugira ngo igice kimwe babiga teori ikindi bari muri pratique ibashe kubafasha kurangiza amasomo bahita bajya ku isoko ry'umurimo kandi bazi icyo bagomba gukora kandi bagikora neza mu buryo bunoze mu buryo bwa kinyamwuga gukomeza rero gukangurira abantu kwihangira imirimo gukomeza gukangurira abantu kudashingira ku buhinzi busanzwe ariko bagakora ubuhinzi mu buryo bwa kinyamwuga na gahunda zose zigamije guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi uburezi nari nabuvuzeho navuze kubirebana no kubungabunga ibidukikije kuko ni ikibazo atari cy'u Rwanda gusa ahubwo ni ikinsi muri rusange kandi kikaba kidindiza iterambere ry'ibihugu ubwo rero tugomba gufatanyiriza hamwe kugira ngo ibyo bidukikije tubibungabunge ndetse hari n'ibyo dushobora gusanga bishobora kuba byatubyarira umusaruro kurusha uko byatubera ibibazo ibyo rero tukazakomeza kubyongeramo ingufu muri gahunda zose dushyize imbere mu byo abadepite bacu bazitaho mu nteko ishinga amategeko hari byinshi cyane mu mibereho myiza mu burezi mu buvuzi ikoranabuhanga guteza imbere ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagore n'abagabo kugira ngo buri wese agire uruhare guteza imbere urubyiruko nari nabivuze kugira ngo babashe kwiteza imbere babashe no guteza imbere igihugu cyacu ariko bagira n'uruhare rurushijeho kugaragara muri politiki y'igihugu no mu zindi gahunda zose zigamije guteza imbere igihugu cyacu mu ngingo y'ubukungu mwari mwavuze ko mushaka ko abanyarwanda bakihaza mu bijyanye n'ingengo y'imari y'igihugu nimuramuka mugira amahirwe yo kujya mu nteko ishinga amategeko n'igikorwa muteganya kuzageraho gute kugira ngo tubashe kwihaza mu birebana n'ingengo y'imari ni amafaranga aturuka imbere mu gihugu kandi amafaranga menshi aturuka imbere mu gihugu ava mu misoro y'abanyarwanda ni twebwe rero tugomba guharanira kwigira icyo tuzakomeza kongeramo ingufu ni gahunda zigamije kunoza uburyo bw'isoresha kugira ngo abasora babe benshi aho kugira ngo imisoro usange iri ku mutwe w'abantu bakeya twongere umubare w'abanyarwanda basora kandi buri wese abashe gutanga umusoro kuko umusoro ni uwubaka igihugu cyacu ibyo rero tukazakomeza kubishyiramo ingufu cyangwa se kubyongeramo ingufu kuko ari byatangiye mu rwego rw'amategeko mu rwego rw'izindi gahunda tukazabyongeramo ingufu kugira ngo abanyarwanda bose bumve ko barebwa n'iterambere ry'igihugu cyabo bumve ko tutagomba buri gihe guhora duteze amaso kubo hanze kandi nabo ibyo twifuza ko badufashisha n'ubundi ari ibituruka mu misoro y'abaturage babo kandi natwe turashoboye ibyo rero ni byo tuzakomeza kongeramo ingufu ku byari bisanzwe bikorwa